Ndabaramukije bakunzi b'ikiganiro sobanukirwa mugezweho na CBN TV muri kumwe na Nzayisenga Didas umushumba mu itorero Presbyterienne mu Rwanda. Umunsi turaganira kuri kamere y'icyaha. Indwara y'umuntu irakomeye ku buryo atabasha gukora ibyiza byose abwirwa n'amategeko. Ibi ni ukubera ko umuntu yatandukanye n'uwo yakuragaho imbaraga zo gukora icyiza. Igihe umuntu yakoraga icyaha yitandukanije n'Imana bituma atongera kubona imbaraga zo gukora ibyiza yashobozwaga n'Imana. Tugomba gusenga ngo Imana iduhe ubuntu bwayo kuko ntacyo twabasha gukora tudafite Imana. Munenye za kamere yacu mu mibiri yacu turabanyantege nke turabanyabyaha. Hari abantu batsindagiye ko umuntu muri kamere ye afite ubushobozi bwo gukora neza. Umwe muri bo ni umugabo witwa Pelagius. Pelagius yavutse mu mwaka wa 1054 apfa mu mwaka wa 1018 bikekwa ko yapfiriye muri Palestine ariko yavukiye mu Bwongereza. Yari wihaye Imana mu Bwongereza yizeraga akomeje ko umuntu yashobora kubaho yubaha amategeko y'Imana kandi ko agomba kubikora kubera ko Imana itategetse umuntu ibintu bidashoboka. Yavugaga ko icyaha cya Adamu ari we wenyine cyangije, ari we wenyine cyagizeho ingaruka, naho ko abandi bantu bo bagomba kubazwa ibyo bakora ku giti cyabo. Yavugaga ati umuntu agomba gukurikiza urugero rwa Kristo. Yesu yaduhaye urugero kandi umuntu afite izo mbaraga. Ibyo rero akabivuga cyane ariko ntiyite ku ntenke z'umuntu. Uyu kandi yahakanye ko abantu bose bakeneye kubatizwa. Kavuga ko abana batavuka n'icyaha cya Adamu kandi kitashobora kubaciraho urubanza kuko urubanza rw'icyo cyaha rwakuyeho byarangiye. Yavugaga ati niba nsabwa ikintu ndagishoboye kandi akumva yuko umuntu wese yabazwa ibye. Tutashobora kubazwa ibya Adamu wabanje kubaho. Nyuma yuko Pelagius asuye muri Afurika mu mwaka wa 1010, Augustine musenyeri wa Hippo yatangiye kurwanya inyigisho kugeza apfuye. Uyu Augustine yabayeho mu mwaka wa 1054 ageza mu mwaka wa 1030 kandi yari musenyeri wa Hippo muri Algeria. Yabaye musenyeri guhera mu mwaka wa 1396 kugeza apfuye. Mu mwaka wa 1529 inama ya Orange yabereye mu Bufaransa yamaganye inyigisho za Pelagianism zose ibuza abantu kwemera na bimwe muri byo. Kuko hari igice kindi cyemeraga bimwe mu byo yavuze cyo kikitwa semi-Pelagianism. Yego Augustine nawe yari yaremeje ko umuntu ukoze icyaha agomba kukibazwa muri sosiyete cyangwa se n'amategeko ya leta, ariko we yatsindagiye ko abantu bose binjiwemo n'icyaha cya Adamu ko icyo cyaha cyabanduje kandi ko abantu bose bakeneye kubatizwa kugira ngo bakurweho ingaruka z'iki cyaha. Ati umuntu ntacyo yakwishoboza, ingaruka z'iki cyaha ziragumya zikamukurikirana. Umuntu ntago yashobora kubaha amategeko y'Imana ku bushobozi bwe mu mbaraga ze muri kamere ye cyangwa se ngo ashobore gukora ibintu bitunganiye Imana. Icyo Augustine yashimangiye ni uburyo umuntu wese akeneye ubuntu bw'Imana. Augustine yabonaga ko umuntu bimunanira gukora icyo azi neza ko asabwa gukora. Umuntu guhera mu bwana bwe icyaha akora kiragumye kikamukurikirana. Akora icyaha akiri umwana. Uzarebe iyo uteriye umwana atagushaka ararira, bigaragaza ngo wowe ntagushaka, wowe warakwanze. Icyo ni icyaha. Umuntu akora ibibi bikabije, icyaha cy'urwango ni ikintu gikabije guhera akiri umwana kugeza ashashe. Augustine yasomye urwandiko Paul yandikiye Abaroma igice cya 13 umurongo wa 13 kugeza 14
avuga ngo tugendane ingeso nziza nk'abagenda mu mucyo tutagira ibiganiro bibi. Reka iryo jambo turisome. Haravuga ngo tugendane ingeso nziza nk'abagenda mu mucyo tutagira ibiganiro bibi, tudasinda, tudasambana, tudakora iby'isoni nke, tudatongana kandi tutagira ishyari. Murongo wa 14, ahubwo mwambara umwami Yesu Kristo kandi ntimuhe urwaho imibiri yanyu ngo ibone uko ikora ibyo yifuza. Ariko yaratarumva abohotse ku byaha byo bya kera, yaratarumva uburyo ibyo bintu yabishobora. Amaze kuvuka ubwa kabiri nibwo yumvise abohotse, amaze gusobanukirwa ubuntu bw'Imana. Kubera uko kuntu yumvise avutse bushya akumva urukundo rw'Imana yamubabariye, Augustine yahise aba umwigisha ukomeye wigisha ubuntu bw'Imana. Mbere nawe yatekerezaga kimwe na Pelagius ko buri wese afite inshingano yo gukora ibyiza kandi akazabibazwa, ibyo akora akazabibazwa. Augustine we rero yaravuze ati umukristo icyo yashobora ni ukuvuga ati ibindeba simbishoboye ni ibyo kunshira urubanza gusa. Ariko ubundi rwose umuntu ntiyabasha kwivugurura ubwe, ati ntabwo yabasha gufata icyemezo cyo kugerageza cyane. Akavuga ati ikintu cyabasha guhindura umuntu cyatanzwe n'Imana kandi gifite imbaraga n'ubuntu bw'Imana. Nibwo buryo Imana yashyizeho ikaduha urukundo rwayo ikarutwereka mu bikorwa. Ati iby'Imana ni ibyiza gusa naho iby'umuntu ni bibi gusa. Mu yandi magambo, umuntu agomba kwemera intege nkeya, akemera ko ari umunyabyaha, ko ari umunyantege nke, ko ibyo akora byose ni ibibi gusa, ntihaburamo uburyo abikora nabi, Imana yonyine ni itunganye. Yego nanone umuntu n'ibintu byose byaremwe ari byiza kuko byakomotse ku Mana yo soko yo kubaho, kandi Imana niyo nziza kuruta ibintu byose n'abantu bose. Ariko umuntu kuva yatangira kwigomeka ku Mana agashaka gukora ibyo yishakiye, yabaye mubi n'abamukomokaho bose bagenda bakora nabi baba babi, gukora neza bikabananira. Augustine yasobanuye ikibi cyari cyo, aravuga ati ikibi ni igihe ikiza kidahari. Urugero indwara ni igihe ubuzima bwiza budahari. Igitera ikibi ni ukuva ku cyiza, kandi ni nabyo gutakaza kubaho. Ni nako rero umuntu igihe yavaga ku Mana akava ku Mana nziza, akava ku Mana ifite ubuzima, yabaye mubi. Igihe umuntu yitandukanyije n'icyiza we asigara ari mubi. Ikibi ni igihe ikiza kidahari, kandi igihe umuntu yitandukanyije n'Imana ifite ubuzima we yarapfuye, kuko yavuye ku Mana ifite kudapfa. Akavuga ati rero umuntu yatakaje kubaho kwe yarapfuye kubera ko yakoresheje nabi umudendezo we yari afite wamuyoboraga ku gukunda ibyiza. Icyo umuntu akeneye ni impano yo kubaho gushya guturuka ku Mana. Iyo mpano ni Yesu Kristo waje kugira ngo agarure kubaho kuzuye kwacu, agarura ubuzima bwuzuye muri twe. Bityo rero ubu turi ibiremwa bishya muri Kristo Yesu. Umuntu udafite Kristo ntago aba ariho, ntago aba afite ubuzima bwuzuye, nta nubwo yabasha kwifuza icyiza ahubwo kamere yihora ishaka gukora ikibi, nta nubwo yabasha kugikora aba ari umuntu wa kamere gusa. Ariko umuntu ufite Kristo, Kristo niwe umuha gukora icyiza. Augustine yakoresheje ibyanditswe byera kugira ngo asobanure ko dushobozwa n'Imana ndetse n'ubuntu bwayo. Ibyanditswe byera yakoresheje, reka dusome urwandiko rwa kabiri Paul yandikiye Abakorinto murongo igice cya gatatu murongo wa gatanu kugeza ku gatandatu, mwumve uko havuga. Haravuga ngo si uko twihagije ubwacu ngo dutekereze ikintu cyose nk'aho ari twe cyaturutseho, ahubwo tubashishwa n'Imana. Niyo yatubashishije kuba ababwiriza b'isezerano rishya
batari ab'inyuguti ahubwo ni ab'umwuka kuko inyuguti yicisha naho umwuka uhesha ubugingo ndetse no mu Baroma gishya gatanu murongo wa gatanu naho hagumye kugaragaza mureke twasome umwumva ko bavuga bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kuba umwuka wera twahawe hagaragaza urukundo rw'Imana rwaje muri twe igihe jambo wigize umuntu yadupfiraga igihe twahabwaga umwuka wera aho ngaho niho dushobora gukora ibyiza ntago gukora ibyiza twabishobozwa nuko dufita amategeko yanditse tugomba gukurikiza ahubwo twabishobozwa no kuyoborwa n'umwuka wera twabishobozwa nuko twongeye kwiyunga n'Imana ariko twungwa nayo nande na Yesu Kristo umuntu yahawe umwuka w'ubuntu umwuka wera uko mushoboza gukora icyiza ndetse no mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya 3 umurongo wa 3 kugeza kwa 4 haravuga ngo mureke tuhasome haravuga ngo ubwo twabatirijwe mu rupfu rwa Yesu tugendere mu bugingo bushya bigaragara ko ijambo ry'Imana ritwereka ko umuntu yabasha kubaho ubuzima bushya ari uko ari muri Yesu Kristo nibwo umuntu akunda kandi akishimira Imana nziza umuriro ukaza mu mutima we ukamusunikira ku muremyi we akabona umucyo no kubaho bitangwa n'Imana iyo nyirabyo Augustine yaravugaga ati kwibwawe ni icyaha cy'ubwibone kandi ntiwashobora gukiranuka ngo ubeho ubuzima bwiza mu mbaraga zawe niyo mpamvu yizeye Yesu Kristo yakira gukira kuvuye ku mugezi nyakuri w'ubuzima ahabwa ubuntu bwo kongera gusana cyangwa se kubaka kamere ye kuko kamere yacu yarangiritse ubwo buntu nibwo budutera ubushake bwo gusohoza ubushake bw'Imana nibwo budutera imbaraga zo gukora amategeko y'Imana atari uko twe twabishaka ngo tubishobore ahubwo ubuntu bw'Imana umwuka w'Imana ni wudushoboza ibyo byose mbese ni imbuto z'umwuka wera ni umwuka wera werera izo mbuto muri twebwe abantu bose bagomba kuza bizeye bakamenya ko ikintu cyose cyiza mu buzima bwabo kibi cyabo bagihawe n'ubuntu bw'Imana kandi ko nta handi bakura gukiranuka nyakuri abakristo twizera ko Imana yaduhaye kubaho dukiranuka kandi ko izakomeza kubitwuzuriza cyangwa se izakomeza kudushoboza Imana yabiduhaye ryari igihe umwana wayo yapfaga igihe twakiraga ubwo buntu yatugiriye twakiraga agakiza twakiraga umwuka wera udushoboza iyo umuntu atemera ko buri wese akeneye ubuntu bw'Imana ubwo aba yemera ko ashoboye kandi agomba kumvira amategeko y'Imana ubwo abari ku ruhande rwa Pelagius igitekerezo cya kabiri cya Pelagius yavuze ko icyaha cya Adamu nta numwe cyangije uretse we wenyine kandi ko umwana w'uruhinja avuka ari intungane ameze nkaho nkuko akaba ameze nkuko Adamu yari ameze mbere yuko akora icyaha Augustine rero yavuze ko umuntu akeneye kwifatanya na Kristo mu mubatizo kugira ngo abeho ubuzima bushya muri Adamu honyine niho abantu bose bakoze icyaha mu yandi magambo igihe Adamu yakoraga icyaha n'abamukomokaho bose bari bagikoze kuko bavutse nabo bafite iyo kamere ariko muri Kristo honyine niho abantu bahindurwa bashya niho abantu bahabwa kuba abakiranutse nkuko Pawulo yabivuze mu rwandiko yandikiye Abaroma igice cya 5 umurongo wa 18 kugeza 19 haratubwira ngo kutumvira Imana kumwe kwateye ko abenshi baba abanyabyaha kumvira Imana kumwe kuzatuma abenshi baba abakiranutsi bahabwa ubugingo kumvira Imana kumwe ninde ni Yesu Kristo uko nguko aho muri Yesu Kristo niho umuntu aba mushya akaba umukiranutsi agahabwa ubugingo ikindi kandi Augustine yanditse ku mijyi ibiri itandukanye
cyangwa se umurwa cyangwa se ubwami mu mujyi w'Imana cyangwa se igihugu cy'Imana cyangwa ubwami bw'Imana ni ihuriro ry'abantu bazima batekereza bahambiriwe hamwe n'isezerano bahuriyeho ryo gukundwa no kugendera mu rukundo urukundo rw'Imana tubonera muri Yesu Kristo kugira ngo umenye imiterere y'abantu cyangwa ubwoko runaka ugomba kwitegereza ibyo bakunda imijyi ibiri yashyizweho nk'inkundo ebyiri umujyi wo ku isi washyizweho no kwikunda ku buryo byatuma wanga Imana n'umujyi w'urukundo washyizweho no gukunda Imana ku buryo byatuma wiyanga aho rero umuntu ashobora kureba ngo nuwuhe mujyi mbamo cyangwa se nakahe gace mbamo mbarizwa hehe mbarizwa mu wuhe mujyi umujyi wa mbere urihimbaza wishakira icyubahiro naho umujyi wa kabiri uhimbaza Imana ukaba ari ugashakira icyubahiro uwiteka umujyi umwe ushaka icyubahiro cy'abantu naho uwundi mujyi ushaka icyubahiro gikomeye ukagishakira Imana uvuga ko icyubahiro ari cy'Imana niyo mpamvu abanyabwenge bo mu mujyi umwe kubera kubaho bagendeye ku bantu bashatse inyungu z'imibiri yabo cyangwa se z'ubugingo bwabo naho mu wundi mujyi nta bwenge bw'abantu ahubwo hari kubaha Imana bituma abantu bahimbaza Imana y'ukuri uko bikwiriye kandi bagategereza kubonera ibihembo byabo mu muryango w'abera ikibi ni rusange kandi kirakomeye ariko si cyo gifite ijambo rya nyuma kubizera Imana umuntu ni mubi nta mbaraga afite zo gukora icyiza aho urabona yakoze ikibi imbaraga zo gukora icyiza zitangwa na Yesu Kristo umwuka wera turamuhabwa iyo twakiriye Yesu ni buduhindura ibyaremwe bishya murakoze Imana ibahumugisha.